Turi kuwa kane tariki ya 17 ukwezi kwa Kamena mwaka 2021 ubu tugeze mu bwo kwa Cyuma Hassan Dieudonné umunyamakuru umenyerewe ku nkuru zikomeye inkuru z'ubuvugizi bwa Rwanda TV yitwa Ishema TV nibone ya Rwanda twe turi kubabwira Tripax TV Ireme News ariko tugeziwe kuzihe mpamvu tuhageza nyuma y'uko agabwe igitero n'abantu bakamubaza basanga dahari ariko mu kugenda bakaba bataye amapingu mu rugo rwe amapingu bataye ntago tuzi niba bayataye nkana cyangwa se niba bayataye bibeshye cyangwa niba bayahibagiriwe cyangwa se niba babikoze kugira ngo bize kuba byamubera icyaha igihe bagaruka baje gusaka cyangwa gushaka ibimenyetso by'ibyaha ntituzigikurikiraho ariko turahageze ngo tuganire na Cyuma Hassan Dieudonné mukanya tujye kumubaza tuhereye ku mukozi bahasanze bakamubaza tujye no kuri Cyuma Hassan Dieudonné byageze biti karibu rero ubusanzwe nkorera Cyuma Hassan kandi ngakunda kuba ndi mu gipanga kenshi nkasohoka ari uko hari ibintu ngiye guhaha ubundi ntago nkunda gusohoka. Uyu munsi se byagenze bite? Uyu munsi akazi kanjye n'ubundi ni nk'ibisanzwe kari kakorewe mu rugo ariko mu rwego rwo kuba navuye mu rugo ngiye guhaha navuye mu rugo ngiye guhangiye ku muhanda hanyuma mvuye ku muhanda ngeze hano kuri gate yacu nteye nk'intambwe nk'ebyiri ngira ngo ninjire mu gipangu mbona imodoka yari iri guturuka hano imbere gatoya iza irimo inkubita amahoni ibyo sinabyitaho ndavuga ati wenda buriya n'abandi bantu bari hano hafi aha ngaha wenda bashobora kuba baziranye ibyo sinabyitaho ndangije ndimo nyikata kare ya mbere imodoka ibingezeho hano imbere y'igipangu barambwira ati ngo we kado ngwino hano mba ndaje umugabo umwe wari urimo meze nk'umusore abarasohotse abarambwiye ngo Dieudonné arimo ndambwira ati nawe hari yagiye mu ntara arangije ubona ko bimubabaje abarimyoje ndaje naye mba ndamubajije ngo none se naza tumubwire yuko ari bande bamushakaga uwo mugabo yansubizanyije uburakari bwinshi yabarambwiye ngo ubwo suri kuvuga iki wangegeraho ndangije nanjye rero kubera n'ubwoba mpita ninjira mu gipangu numva nabona nyine mpita nyinga ubwo rero mpagaze hara hejuru y'igipangu ndebye hano ko bahise binjira mu modoka birukanka byatari ariko guhita mbona n'amapingu hano ubwo rero mbere yuko nanayafata mpita nandikira bosi message byihuse ndamubwira ati hano haje abagabo babiri bagushakaga none bahasize ibikoma bosi rero ko nabanje kumuhamagara ntiyafata telefone ariko guhita nandika iyo message mu kuyandika rero arayisoma mu kuyisoma ngiye kubona mbona aramamagaye mbimubwira mu ncamake kuri telefone ndaje n'ubundi nkomeza akazi kanjye nkuko byari bisanzwe. Iyo modoka se waba wabashe kubona plaque zayo zari za leta zari plaque zimeze zite? Okay, plaque mu bigaragara yari plaque nk'izi zisanzwe ariko yari iyo bita Vigo. Yari Vigo? Ifite amafime nyine y'umweru cyane isa nk'amata muri make. Hanyuma se ukimara kubona ayo mapingu ukabona niyo modoka nabo bantu bakubaje Dieudonné waketse iki? Njyewe mu bigaragara icyo nahise nkeka kuko nje sinavuga ngo boss hari ikibazo yaba afitanye na leta cyase niyo baba banagifitanye kuko nje ibyo nago biba bindeba simba mbizi gusa nyine nje nabonye uburakari yansubizanyije n'uburyo kiyaje mumbazamo tamvuga ati byange bikunde hano harimo akana kubera icyo uvuga ko waketse ko afitanye ikibazo na leta kandi uvuze ko imodoka zaje ari izisanzwe ntiyaba ari Vigo wenda y'undi muntu waba wigenderaga gusa bivuze ko ari leta? Murakoze cyane aho ngaho icyo nasobanuraho kuko nta kuntu umuntu yaba azanye imodoka akayiparika imbere ya gate hanyuma akahata igikoresho cya leta. Ubwirwa n'iki ko kira gikoresho ari icya leta? Mu bigaragara nyine ni ibintu byagaragarira buri muntu wese. Tubwire nk'ukuntu wamenye ko ayo mapingu ari aya leta? Ari aya leta kuko njyewe sibwo bwa mbere mbonye amapingu kuko yego nago ndayambara n'umunsi warimo ariko abayambara mba mbabona mbese buri kimwe uko kiba kigenda mba nyibona mba mbibona yuko nyine ari amapingu noneho mu kuyata hano ngiye ubwoba bwantashye
buba bwinshi cyane, noneho no kuzajya kuvuga ngo ndareba bya purake, icyo nabashije kubona cya nyuma ni inyuguti ya nyuma iherwa na X. Nabwo nayibonye irimo irarenga hariya kuri wa mukoki uri hariya. Ntabwo wigeze ufata nk'agafoto ngo iyo modoka abantu babe bayishakisha? Telefone yanjye, mfite telefone ya matushe ntabwo yafata amafoto. Ikindi kandi yari yanasigaye mu rugo, gusa iyo nza kuba nyifite harimo memory card, nakagombye kuba nafashe record. Iyo ngiyo nayo yari kuba nk'ikimenyetso cya kabiri, gusa nyine ntibyakunze nuko. Hanyuma Dieudonné mwamenyanye mutese? Dieudonné twahujwe n'umusaza. Hanyuma kuba ari umunyamakuru ukora inkuru, ntabwo bigutera ubwoba kumukorera? Njyewe icyangombwa nuko ari akazi, kandi nawe ibyo abarimo ni akazi ke, nanjye nkaba ndi mu kazi kanjye. Rero kuvuga ngo ndajya gutekereza ku byo akora cyangwa se ngo we atekereze ku byo nkora, icyangombwa nuko akazi yamaye nkakora nkagashyira ku murongo uko bisabwa, nawe akagashyira ku murongo nk'uko bisabwa. Nabundi ntekereza yuko nta zindi mpungenge zo kuba ngo natinya yuko ari umunyamakuru wapi. Hanyuma ubonye amapingu hano nta bwoba wagize ngo uhite wumva ko ufite ubwoba? Mu bigaragara umutima wari unaturitse ahubwo, kuko ukuntu nahamagaye boss mubwira nawe yabyumvaga, nari meze nk'umuntu umaze kwiruka agasozi kanini cyane. Mfite igihunga cyinshi ku buryo no guteka nabaye mbiretse, kuko ubu ngubu none ntago ubu mpishije mu kanya, kandi nakagombye kuba nahishije kare. Rero kubera n'ubwoba bwinshi mba ndagiye, ubwo mba ntaye umutwe, mba mfashe telefone ngiye kumuhamagara yanga kuyifata, mpamagara n'undi mukozi bakorana witwa Omar, nawe yanga kuyifata. Ndavuga ati buriya ashobora kuba bari mu kazi, reka mwandikira ka SMS wenda ko arahita akabona. Ndangije mu kumara kukandika n'amayinite yanjye abarashize, nahise mpamagara n'umukecuru mubwira ibintu bimbayeho muri ako kanya, amayinite yanjye abashizemo. Ariko guhita nsohoka hano kuri gate mpita njya ku muhanda ngiye kugura amayinite. Boss rero mu gihe ahugutse abarambwiye ngo none se hano mu rugo byagenze gute? Ndababwira ati boss, ukuntu ibintu byagenze byabaye agahomamunwa. Hano ngiye ikintu numva nuko waza nkabikubwira uri mu rugo hibereye unabireba. Ubu ngubu noneho aho bigeze aha ngaho urumva umeze ute? Mu bigaragara ubwo boss yahageze kandi amakuru akaba yayamenye n'ibimenyetso bikaba bigaragara, ngiye ku bwanjye ndumva nta kibazo. Icyangombwa cyakagombye kuba nakamenyekanisha ni iki ngiki muri kubona hano. Hanyuma urabona bari baje kumuta muri yombi wenda ngo bamufunge, waketse iki ubonye bagize abamukubajije? Ese abamukubajije wababonanye amapingu? Okay, mu ukuntu baje nk'ubu urabona ukuntu wambaye, urabona yuko ntago nagukekera yuko mbese waba ufite akazi ko kuba uri umunyamakuru cyangwa se ufite akandi kazi gakora runaka. Hano dusurwa n'imodoka nyinshi cyane, nk'iyo ureba hano ije hano, umuntu wasohokamo niyo yaba ari uwa leta ntago wamukekera ko ari uwa leta. Gusa icyo nabashije kubona bo mu kwinjira n'uburyo kibambajijemo n'umujinya bari bafite, kuba njye namubajije atese niba tutabagoye boss naza tumubwire yuko ari bande bamushakaga. Bansubizanyije uburakari bwinshi cyane, babarambwiye ngo ubwo uravuga iki wangegerawe? Ubwo rero mu kumbwira ayo magambo nanjye mpita mfunga umunwa, ndavuga ati nagira n'ikindi kintu ndenzaho nkaba nanabigenderamo. Urakoze cyane, turagushimiye. Murakoze. Tuma watubwira hano byagenze gute muri make? Urakoze cyane. Hari ku isaha 5:53 narindi mu kiganiro murenge wa Remera, naganiraga na Dr. Christopher Kayumba. Ni ikiganiro twakoraga, nibwo nagiye kwakira message turi muri icyo kiganiro. Mbwira abari bari kuri kamera n'umukiriya twaganiraga, ndamubwira musori dukatinge ture ari message mbonye itari nziza. Nibwo nagiye ko mbona telefone message y'umukozi imbwira ngo boss, hano hari abagabo babiri baje bagushaka ngo bataye ibikomo. Nibwo niwe ndasoma message, nibwo nahise mbwira
uwo twaganiraga mu kiganiro ndamubwira nkuko twabyize ko tagomba kugira amarangamutima mu kazi. Mbonye message hano imbwira ko hari abantu baje mu rugo abagabo babiri ariko bahataye ibikomo. Nibwo nababwire ka dusoza iki kiganiro tumaze kugisoza mitanjya mu zindi gahunda hari inkuru nagomba kuzuza. Ndavuga ni byanze bikunze biraza kuza gukemuka. Nohereza message umuvugizi wa polisi y'igihugu mubwira ko hari abantu bageze iwanjye tutavuganye ntazi bahataye ibintu kwa kugira ngo mumenyeshe mu kanya bitaza kuvuga ngo tumufatanye ibikoresho ibi nibi. Ariko kuri kubitsinda cyuma ni ibiki byo uvuga n'uvugiye polisi wamubwiye ko ari iki? Namubwiye ko ari bikomo, namubwiye byandi message ko ngewe kuko mu buzima bwanjye mvuga ikintu ko kiri bambwiye ibikomo. Umuntu dukurikiye atazi ibikomo abizi nk'ibintu bambara ku maboko ni ibiki? Ibikomo hari icyo bitwaye se ubundi bikuba? Ntacyo bitwaye ari ubwo kubera iki byabaye ikibazo? Romva kuba ikibazo ko umuntu yaje ambaririza ngaranca ko nagiye he akabwira nabo umukozi ko namaje kumuhamagara kandi ari mu modoka ya Vigo kandi Vigo nta muturage ugenda na Vigo, hari impamvu. Ubwo rero niyo tumye ndangiza akazi nditonda. Uragaruka ku kibazo cyane ibikomo ni ibiki? Nakubwiye ngo ibikomo bambara ku maboko ubitaye mu rugo wawe byari ikibazo. Yarabimenya kuko nibwo nge ntabwo nakabimenya. Ubundi wamenye ibiki? Icyo wahasanze? Ngewe rero ndaza kuhagera. Ubwo nibwo mvuye mu kazi ndaza na itimu na Dr. Christophe ntabwo kirangije nakirangije ariko ndabimubwira kuko batubwira ko tutagomba kugira amarangamutima mu kazi kacu. Niba uri kuvuga amakuru bakavuga ngo inzu yawe irahiye ugomba kuvuga amakuru ibyo by'inzu yawe ukajya kwikurikirana nyuma ngira twarabyize ku ishuri. Ubwo nibwo ntashe njya mvuye kwa Dr. Christophe Kayumba njya cana handi hano nagomba kuzuza inkuru yanjye kugira ngo yuzure neza inkuru inaganira n'abaturage ko nshaka kugira ngo yuzure. Ubwo nibwo ngeze hano mu rugo iwanjye. Uvuze polisi mwavuganye ukiri kwa Dr. Kayumba cyangwa ugeze hano? Ngiriyo namufuadinze ya message bampaye kuko nzi akazi nkora nibiba byihishe inyuma. Hari abantu nk'abatomu ndahiro bigo basheta umuntu n'umunyabyaha babaye abagenzacyaha bafashe ubutabera bakabushira kuri za social media. Ndavuga inaba bashaka bari batomu ndahiro nabandi baje kugira ngo batwerere umuntu ibyaha kuko ni kenshi badutwerera ibyaha kuri social media bitabaye ariko bavuga ngo reka bashaka ko babishize hariya ariko reka manzi mbenyeshe urwego rw'umutekano. Ubwo nibwo ngeze hano mbere yo kwinjira mbanza kubaza amakuru. Imodoka yanjye ngira iracyaparitse hano kuva ko mvuye kuri site mvuye kuri tele niko nta hantu nirigeze njya. Ubwo nsanze ari amapingu yanditseho RNP kandi twese tuzi ko ari Rwanda National Police. Afite nimero 1536 na polisi y'igihugu. Ndayafotoye nyohereza Kabera ndabimubwira umuvugizi wa polisi. Ndamubwira nabantu bataye amapingu wanjye gucyana gutya. Ubwo turi kuganira mu kanya bwo mpamagaye RPC w'umujyi wa Kigali umuyobozi wa polisi mu mujyi wa Kigali mubwira byose ko byagenze. Ubwo mubwira amazina yanjye ko nitwe Nsenga Dieudonné arambwa ngo ukora ikindi umunyamakuru ngo indi mazina nakwita naye ni Cyuma Hassan. Ngo ese ni wowe Cyuma? Ni yego. Ngo reka nze nkurikirane ndakubwira ngira ngo amajwi yo nafataga nayo mbifite. Ubu ngubu rero nkuko warumbajije nasanze ari amapingu uko maze kubikubwira nuko. Hanyuma ukimara kumva ko ari abantu baje mu rugo iwawe ese wamenye ko ari abapolisi wamenye ko ari abantu ku giti cyabo ese amapingu wababonye yababonanye? Monami uko igihugu cyacu inzego zimwe na zimwe abazikoramo uburyo bakora turabazi tuzi njyabonzi nge ni igisirikari cyambaye imyenda cyemererwa n'itegeko nshinga. Polisi yemererwa n'imyenda yambara umwenda wemererwa n'itegeko nshinga w'akazi utuzwi uri birango by'igihugu n'amazina yabo na nimero zabo. Aba bantu bambaye civile rero so bwa mbere cyangwa so bwa kabiri tubumvise hari byo bibi bakoze nk'ibi. Rero bari bambaye civile baje abonzi bambara civile ni ribu rero kuvuga ngo yaba yababonye wenda araza kubabwira bamwe mwanaganire nawe ko ndumva ari we nyiri inkuru kuko niwe wabibonye nge none nkabazanje kubabwira uko nabyakiriye. None se ukibona ayo mapingu waje utazi ko byari byo uhageze usanga mapingu usomye usanganitseho RNP Rwanda National Police na nimero tuyo kuri 1000 kangahe? Ni 1536 1536. dore ngahera cyane hari ndabona akiteretse hasi turaza kuyafotora neza mu kanya. Icyo nkubaza hangaha ukimara kubona amapingu atigeza kubwira ko baje bambaye imyenda wumvise ntacyo wikanga kubijyana no kwinjira mu nzu? Ese yakubwiye ko bayataye hanze batinje mu nzu cyangwa binje bagira impamvu ituma basohoka bihuta? We yambwiye ko baje imodoka avuye guhaha basa n'abinjirana nawe afungura kare yamara gufungura nibwo imodoka yise mutera amahoni arahagarara baramubaza ngo Dieudonné arahari bati ntawe hari yakoreye mu ntara. Arababaza ati se
nimubwire ko ari bande bamushakaga bamutuka ngiye ibintu nararezwe ntago nasubiramo ibyo bavuze ubwo bamubwiraga nabi ngo nibwo bahise bafata ngo imodoka yagurukaga yihutaga rero muri iyo pressure yabo kuntu baba bihuta bakora akazi batabanje no gutekereza ariko rimwe na rimwe navuga ko ari Imana niyo ubora umuntu iki ni ikimenyetso byandi batuma ndahiro bikakuri tuzatubita bavuga ngo mufate kana umwanzi w'igihugu mwumvise n'ibindi byavuzwe muri iminsi yashize gukana katumukurikiranye hibi bira rero bari gutanga bira bajya kuvuga wenda sinabitinya umuvugizi wa RIB yagiye kuvugira kuri televiziyo y'igihugu ngo bankurikiranyeho ngo kuba umwanzi w'igihugu RIB ntigeze impamagaza ntigeze inyandikira nkibaza uburyo ki bashaka gukurikirana umunyabyaha nge ubumenyi mfite kwiperereza cyangwa se kuri intelligence ibintu umuntu bagiye kubishira ku karubanda baramaze kumufata umuntu ntibigeze bamamagaza umuntu ntibigeze abanyandikira bati twitabe akajya kubibesha kuri televiziyo igihugu navuze ko rero ibingibi babizanye by'amapingu kubinaga hano mu kanya mwari gusanga bavuga ngo twagiye kumusaka tumusangana amapingu ngira ngo so bwa mbere bibaye biba kenshi kubera akazi rero tuba dukora ibingibi urabikiye kukavuga uti iki ni ikimenyetso kiba kigaragaye umaze kuvuga se muviza polisi yakubwiye ko ayo mapingu bazi muri stoke zabo ko yabagira ibimenye ibirango nta birangagira cyangwa n'abantu bayacuza bandikaho kubera ko nge ntashakaga amakuru namumenyesheje ikibazo cyabaje yego hanyuma ibingibi wabihuza n'umwuga wawe w'itangazamakuru of course none siko batagiye kuyata ku muzunguzayi ko baje kuyatana iwanje kandi kuyatana iwanje bikaba bituruka kuri za zindi nyine nababwiraga hari bashinze amacano yabo ku giti cyabo atazwi ariko yitwa The Future TV bagenda hano mvuye gukora inkuru bakaza baje kunyomoza rero ko bagiye kunyomoza bagasanga ibyo bashaka kunyomoza ntibifatika ari abaturage mwagiye mwumva ngo babahaye amafaranga ngo bemeze ko ndi umwanzi w'igihugu mwagiye mubyumva hari n'abandi bagiye kuvuga ngo mvuge ko ngo nshuye abagore babo mwagiye mubyumva rero ibyo byose ko bagiye gusanga abona ha interview n'abaturage b'abanyarwanda bazi umuntu wari we bazi bafite indagaciro za kimuntu abati ntago twajya gushinja umuntu cyuma Hassan Dieudonné ararengana ntago twajya kumushinja rero babonye ibyo byose bitari gufata bafasha amapingu baje bayanagaha bande abo bantu nyine no se ya polisi ko ndi kumva uri kubishyira ku bantu ku nzego zabo kandi taramenya bari inzego so neze hano yanditseho Theo Kwezi yanditseho Rwanda National Police hano nta muntu yanditse ku giti cyayo aka kanya ngenda ndavuga polisi kuko simvuga RIB simvuga igisirikari ndavuga polisi kuko yanditseho RNP Rwanda National Police ubibwiye polisi bakubwiye ngo ikibazo polisi yabonye hano rero byose twebwe mu polisi ko yakusubije ngo yambajije ngo byangenze bite sindabimubwira byose ahubwo ikiri haka kanya maze kuhamagara na RPC umuyobozi wa polisi mu mujyi wa Kigali arambwiye ngo namaze kubabwira arambwiye ngo turaje tubikurikirane so rero nkuko waribajije ibingibi ni kakazi kacu ka buri munsi gusa ngewe umutima wanjye sinshira kuvuga ngo ni polisi yashizeho none niba haje amapingu afite nimero 1536 abayazanye bakaba taramenyekana hakaza none aho abandi bambaye imyenda abo RPC yohereje bakaza afite ndi wenda yanditseho 1784 yo akakujyamo urabyakira ute banyambika amapingu sinagizene icyambere icyo ayambere utazi cyo wazize yaraje gukora aya ngako yaguye hangaha ni ikimenyetso kigaragaza ko ndi umwere nta cyankora urumva ni Imana yandinze kusanzwe inandinda bishoboka byose kuko kazi nkora nakazi katoroshye kandi gakomeye ubu nta mpungenge ufite zo kuvuga ngo Rusibi aho ruzanyura wenda mukanya barampushije barambuze ariko none baraza batari bumbure reka ndangize icyo nandi gusubiza cyongera naza kukigarukaho urumva Imana irinda umuntu rero ikarinda umuntu nikagaragaza n'ibimenyetso niyo ntagatayi nitumye bati iki kimenyetso aha kuko rimwe na rimwe ngibi nabyumvaga abanyapolitiki babivuga nge nkajya gukavaringa story nkavuga ni byane by'abanyapolitiki ariko ngibi ndabyiboneye ngibi ni kintu kimenyetso ni mpamvu mbahamagaye muze murebe ejo bamwe muri twe bamwe mu banyamakuru hari gihe bavuga ibintu ngo ntibyabaye ariko iki ni ikimenyetso cyabere hanga rero kuvuga ngo Rusibi aho ruzanyura ntabwo aka kanya najya kukubwira ngo mfitanye ikibazo na leta mfitanye ikibazo na polisi mfitanye ikibazo na RIB ahubwo ikibazo ngifitanye na bamwe muri abo bantu nababwiraga abo batomu ndahiro bigo bashakira umuntu ibyangira ngo barabyanditse kuri Twitter ngo nzicwa ngo bazamene ibirahuri imodoka ngendamo undi aramusubiza ngo nata Oni muzamwice muzamene ibirahuri by'imodoka Twitter zirahari ngira ngo bamwe mwarabibonye mu kiganiro ndanaza no kubibasharinga urumva ibi rero ibyo bandika ngo azicwe babaze kubura ikimenyetso barimo barashaka ibimenyetso mukanya ushaka gusanga mukanya ngo bazanye imbunda iyi na amapingu ubonye Imana irabyerekanye ni ibimenyetso
yerekanye kari amapingu mu kanya bashaka kuzana imbunda bakayishyiramo hariya, bashaka kuzana urumogi, bashaka kuzana umwana w'umukobwa ati yamusambanyije, bashobora kuvuga bati afite urumogi, nk'imodoka yanjye mbaparitse nk'hano akaza agateramo urumogi bati tumufatanye urumogi. Ariko iki ni ikimenyetso kigaragaza ko imigambi y'abantu iyo bategura bo bwabo bashakira umuntu ibyaha, Imana yibihari, kandi nta nubwo Imana ijya kupfa kuba ku ruhande rwa buri wese, Imana iba ku ruhande rw'umunyakuri. Niyo mpamvu rero ibi byose bategura birabapfubana, ariko nanone twese sano dusangiye ni igihugu, abantu barimo barakorera igihugu nabi, barimo barangisha abantu, barimo barangisha igihugu abantu. Ibi bintu twakagombye kuba tubibona muri za Syria n'ahandi, numva n'ahandi, ariko ntabwo byakombye kuba biba mu Rwanda rwa Gasabo. U Rwanda rufite igihugu dusanzwe tuzi ko ari umutekano, none n'abari twigwa dukora izi nkuru dukora tuvuga ibitagenda neza bakadutwerera ibyaha, urumva bakagombye kuba iki, bo bavuga bati u Rwanda ibyo bavuga ntabwo ari byo, nkuko basanzwe bavuga batunyomoza bitanabaye, ariko iki ni ikimenyetso simusiga kandi kidashidikanwa kigaragaza uburyo kiba badashaka umuntu bagashaka kumutwerera ibyaha. Ese baramutse bihakanya amapingu bati abazi kwandika ku byuma kubizi tutazi, cyangwa hakaboneka bagushinja ko wenda arayo witwaza utera abantu ubwoba, ibyo byo kwifata mu simvuze ngo ari gushinja, ariko tuteganya byose. Oya, ngewe bagaragaza aho yakorewe, ibyo nsanze ngaragaje aho nabisanze, navuye mu rugo ntabihari, sibyo, kandi byagiye haruhari wabibonye, kandi namwe murabihasanze. Bo bagaragaza aho yakorewe, none bakanagaragaza n'ikindi gihe niba bazi ko ari ngewe uyafite, bakavuga bati twigeze kuyamubonana, nibwo bakagombye kuba bigaragaza. Abantu polisi yagiye yerekana barimo abajura imisi ishize bagenda bitwaje amapingu, bagenda batera abantu ubwoba bw'inzego inzego z'umutekano. Ushobora gutekereza ko bashaka kuba ari muri abo ngabo baje iwawe bakaba, kuko amapingu barafite nayo n'inzego z'umutekano, nubwo ari abantu babikoraga mu buryo butemewe, ari abajura. Ushobora gukeka yuko baba ari abajura bageze aha ngaha. Umujura agenda na Vigo, wigeze ubona umujura ugenda na Vigo bro? Yes, abo nibyo nabwiraga ko polisi mu bamwe reka kwereka itangazamakuru, harimo abantu bagendaga n'imodoka bakajya ku bacuruzi bakabwira yuko babarangira imari n'ibindi bintu byinshi bafite n'amapingu, kuko bagaruka nyuma bakamubwira yuko ibyo bintu ari ibijurano, bakamwambika amapingu kugira ngo bamutere ubwoba, baba bafite imodoka bakoresha. So sinzi niba utumva yuko nabyo bishoboka. Okay, nakazi kabo ni bafite ugomba gukora iperereza, bakora iperereza, babwira abanyarwanda bati amapingu twasanze kwa Cyuma Hassan Dieudonné twayasanze ari akanaka, kuko niba ubutasi cyangwa se iperereza mu gihugu cyacu rirakora ku rwego ruhambaye, nibakora iperereza nanjye ubwanjye bizansubiza umutima, ibi navuga ngo niko basanzwe, niko bikorwa, niko bangendaho, bazabinyomoza muri iryo perereza. Iryo perereza none ngi bazarinyereka ngo wa muntu twafashe wa muntu wataye amapingu kwa Cyuma Hassan Dieudonné, bizaba ari nabyiza, bizaba binavuye, bizaba bikuye icyasha, kuko ibi ngibi bigiye kujya ni ikintu kitari cyiza. Iki kintu kiza rero kizaba kivuyeho nuko nabivuga. Mu minsi ishize Cyuma Hassan warezwe, washinjwe guha abantu amafaranga ngo bakore inkuru zisenya igihugu. Ibyo twabikoze n'ikiganiro. Urongera bukeye ushinjwa ko wazimiye ngo ari wowe wamuheranye, ngo ufite ahantu ngo ari wagiye kumwihugikana. N'ubu ngubu icyo kirego bakigikomeje, mbona hari amateleviziyo amwe namwe akomeje kubikoresha ngo ahubwo kuki udakurikiranwa. Kuri iyi nshuro haje amapingu atawe iwawe, ni igitero wagabweho gikurikira ikindi cyagabwe kuri Ntaganda ejo hashize. Ugiyeyo umupolisi ushinzwe polisi mu karere ka Nyarugenge ati buretse turaguha akanya akaguhaye ntiyakaguhaye. Icyo ni icyambere. Icya kabiri kaza gusubiza urwo ruhererekane rw'ibyo bintu bigenda bigaruka, kuki wumva ko ishyamba ari ryero. Ntabwo navuze ko ishyamba ari ryero ku giti cyanjye, ahubwo hari ikintu warukomojeho, ngewe ntabwo navuga ngo warukomoje ngo baranshinje, nta rwego ruramamagara rw'iperereza. Ndavuga abo bandi hari abagiye uvuga amazina, ngiye sinakoresha amazina n'aya mateleviziyo sinavuze amazina, ariko ibyo birego bikorwa n'abantu biyambika indi myambaro, urabibona. Ubumenyi mfite ntabwo nzi ko ikirego gitangirwa muri media, ntabwo nzi ko ikirego gitangirwa kuri social media. Ibyo naganiraga n'abahanga kuri uyu munsi, ni ikintu cy'ikiganiro nateguye, ese kuki ibirego bisigaye bitangirwa kuri za social media, ibirego bisigaye za petition zikorerwa kuri social media. Rero ngewe ubumenyi bwanjye mfite nk'umunyarwanda wize kandi usobanukiwe, ntabwo ikirego gitangirwa kuri The Future TV cyangwa kuri Tom Ndahiro. Gusa bariya n'abantu baba batifuriza umuntu neza,
abanyenda nini abanyeshari bashaka kuvuga bati bya bindi bandikiraga polisi batuye umuntu mute muri yombi noneho nka polisi kuko natanze n'ikirego muri RIB ndega Tom Ndahiro na The Future TV n'izindi tsinda ry'abantu 12 ndabarega bashaka kuba barabuze ibimenyetso none bakavuga ati reka dushaka iripingu turinaga hariya nibyo ntekereza ibimenyetso by'ikirego watanze narareze ariko bashaka kuba nabo bashaka kuncaginga izindi kese wareze abo bantu 12 ni bantu nareze Tom Ndahiro ndega na The Future TV na agatsiko na agatsiko k'abantu 12 kayobe na Tom Ndahiro ko nyirango byose byabaye ku ntandaro y'inkuru nakoze irwamagana yabwana Twiringimana Jean de Dieu wishwe warasuye ku muyumbu none Tom Ndahiro itandika kuri Twitter ngo ndatabaza kwizinzego ko zifata umuntu urumva ibyo biri byose rero ibyo izo kese bagenda bakusanya hirya zitanafatika bashaka utuntu two ku ruhande tutabayeho ni natwe dutumi byose biba ari nayo mpamvu ngo iteka umunyakuri azahora ku isonga ariko nanone umunyabinyoma azagaragara ku munsi wari we wose bya mbere byatangiye kugaragara amapingu bataye hangaha ari nako kandi mvuga ngo ngiye niteguye ko ibindi byose bizaza binsanga ndi mu kazi kanje icyo ngomba kuba nakazi kanje ngakora uko gakwiye none wa munyabinyoma ushaka ibinyoma bye bikazamupfubana kuko hari igihe kigera umuntu akaba yanafatwa nkuko nakubwiye ngo akakanya ndabona no kwishinganisha mukanya cyangwa ati nimbunda tumusanganye imbunda mukanya tumusanganye urumogi mu modokari mukanya tumufatanye n'akana kagakobwa mukanya tumufate bya nyine bagenda bapfundikanya bashaka utumenyetso ariko akakanya iki ni kiganiro cy'amateka niba bagerageje bwa mbere bakazana amapingu ikiganiro nta hantu kiri bujye kandi birerekana bya bindi abanyapolitike byari n'abanyapolitike bigwa bavuga abantu bigwa banenga twe tukabikora nk'inkuru tukabifata nk'ibisanzwe ariko ibi bintu mpise mbona ko biri kuko warona kivuze ejo nagiye kwa Maître Ntaganda Bernard nani ngiye kuvaninga story nawe ngo abantu baramuteye iwe numva bamaze kumutera iwe masaha n'injoro aratabaza tukavaninga story polisi ikora iperereza nta kibazo ariko none burakeye mu gitondo kubwiye nkuru nakoze nubu harabo yariye mu mitima hari biri kurya iyo nkuru nakoze ngaragaza nayise ngo urugo rwa Maître Ntaganda Bernard rwagoswe n'abantu bataramenyekana turongo turi polisi yagize ikibivugaho umusazi ibyo rero byabariye baravuga ati kuki umuntu yakoze inkuru kandi turabizi ko hano mu Rwanda umuntu uvuga ukuri mon ami mon cher ami ntago ari nge wa mbere singe wa nyuma ari n'itsinda bagenzi banje namwe murimo umuntu uvuga ukuri umuntu ugaragaza bitagenda neza wese egari gusomeshwa urupfu kujyanwa muri gereza gushiraho ibingibi ariko nanone nkababwira ngo nyaboneka bavandimwe iki gihugu turimo gukorera twese ntago nkorera Burundi ntago nkorera Republika Demokarasi ya Kongo nta muntu ngamije gushimisha nta muntu ngirene ntago ari ngombwa buretse winca mu ijambo ntago ari ngombwa kuza kutwerera ibyaha ngira ngo kuza ugatera amapingu hano y'igihugu aya nayo igihugu ntago ari muri ku giti cye ni igihugu yaguzwe mu misoro y'abanyarwanda ahabwa umuntu ufite uburenganzira bwo kugenza umuntu ibyaha niba bari baje kumfata muri iyo vigo ni gute ujya gufata umuntu utamumenyesheje ngira ngo itegeko rirabisobanura neza ko iyo umuntu ukekwaho icyaha uramwandikira convocation ya mbere ya kabiri ya gatatu akitaba ariko nanone ngewe nanubu nizi saha nta muntu kuva mu imyaka yanjye afite 31 nta muntu uranyandikira ati wateje ikibazo nangu ne witabe rero ibi byose ari gukora no gufinda bimwe bigo bafinda ariko ngewe akakanya ibi ni terabwoba no gutera ubwoba umuntu ibyo bigwa bandika kuri Twitter batera umuntu ubwoba bazanye hano ibi ngibi ni terabwoba baragiye bavuga kuri televiziyo y'igihugu umuvugizi wari bagiye kuri televiziyo y'igihugu avuga ngo bankurikiranyeho kandi gukurikirana umuntu icyaha ntabwo bivuze kujya muri media haba icyo bita ibanga mu kazi ka intelligence ni ibanga aho ngaho uhita unabigarukaho mu minsi ishize wamaze igihe kingana n'umwaka urafungurwa ubucamanza bukugira umwere ariko hari amakuru avuga yuko ubushinjacyaha bwarajuriye ibyo bimeze bite wabisobanura gutaba bidukurikiye ayo makuru urayazi ngibyo ko ubushinjacyaha bwarajuriye ntabyo nzi gusa ntabyo nzi ngiye kuba bwarajuriye kandi mpamya neza n'umutima wanjye ko bwarajuriye ari ngiye agombye kumenyeshwa nka nyiri dossier kandi amategeko avuga ko uregwa agomba kumenyeshwa icyaregwa n'igihe azitabira ibyo rero ntabyo nzi urumva ikuva rero ngo baranjurire ibyo ntabyo nzi kandi ibingi bisinabihuza na dossier kandi dossier urukiko rwayingizeho umwere rwamanaguye ibyaha bafindaga byose rero ibyo bafindaga ni nkibi nyirango ni nayo mpamvu bakozwe n'isoni ngimbere y'umucamanza nkaburana nkabwira urukiko ko nta cyane nigeze nkora bandigaga kunyuranya n'amabwiriza yo kuguma mu rugo
yaguma mu rugo ariko barangiza bantwerereye ibyaha by'inyandiko mpimbano zitabayeho ngiye imbere y'umucamanza banshinjaga n'ibyo byaha babwira umucamanza niregura ko bandikaga icyaha cyo kwitara gukomeretsa inzego z'umutekano umushinjacyaha amanika ukuboko iki cyangikuyemo umucamanza ati ugikuyemo kubera iki ati na kimwe zishingiye ku makuru y'ibinyoma ayo makuru y'ibinyoma rero nibyo byangiza umwera ari nabyo bibaza gupfundapfundikana gucya bakabeshabeshya umuntu bakabesha umuntu ntuza bakaharabika umuntu ariko njyewe umutima wanjye ndakomeye nta kibazo niteguye gukora inshingano zanjye nk'uko bisabwa kuko ngira ngo ni kenshi umunyamakuru wese ukora izi nkuru dukora ni Imana iturinda naho ndi kubw'abantu rimwe na rimwe n'ababikora atari leta yabatumye ababikora ku giti cyabo ngo gushimwa hari umuturage ejo ndi wambwiye ko hari umuyobozi wambwiye ko ngo hari umuturage yagiye kumwaka serivisi ngo ayimwimye aramubwira ngo unyimye serivisi n'ukuntu mpasha cyuma Hassan urumva nejo mwabyumvise mu kiganiro atambukije cy'umuturage yaturutse Rwamagana ngo yagiye ahantu umuntu yarenganye ngo gitifu umurenge hamaga aravuga ngo uyu muntu mukuru ahangaha cyuma tiva taraza ibyo rero abo ngabo birumvikana nibo baba bakomeza gushaka ibintu nk'ibi ngibi of course yarasohotse arambwira ati cyuma uracyari hano ndacyahana na fande ati ntujye urambirwa byari bigeze ku isaha 6:30 bamwe ni mamaze nk'amasaha 2 cyangwa 3 nageze saa 3 ubwo n'amasaha 3 ndamubwira aka kazi dukora wundi umukozi wese ku murimo arangwa n'umurava wanjye ko ari gutegereza yaranganirije arabimbwira byose arabimbwira uko byagenze ndamusaba se uwo musazi muvuga ko ari umusazi nubwo itegeko bavuga ko ari umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe ariko yakoreshaga ijambo umusazi indetaga umusazi uwo muntu wakoze ibintu byo kwa Ntaganda nubwo mumbabarire no kusubiza ntago n'umuvugizi wa Ntaganda nta nubwo nta naho muriye nawe kuvuga ibyo umuvugizi wa polisi mu karere ka Nyarugenge yakubwiye yego turangije ndamwire se mwita umusazi mwamama nkamufotora kugira ngo inkuru yuzure ati baraza kubiguha ubwo of course nkuko itegeko ribitubwira afite umuvugizi niwe agombaga kubima kandi umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera namuhamagaye kuri telefone ama interview nicyo nashakaga kuzuza inkuru yanjye ngiye kubaza ikindi kintu kuri amapingu babonye hangaha hari ibintu bitatu bishoboka hari byinshi bishoboka wenda ngiye nkubwira bitatu hari uko bavuga ngo amapingu nkuko nabivuze nayo ufatamwe kimwe mu bikoresho binyuranye wakoresha utera ubwoba icyo ni kimwe icya kabiri RPC yavuze ko agiye kohereza abaza kureba ikibazo ko cyitwaye ashobora kuza akayatwara atereka tuyajyane tumenye ibyayo ayatwara nanjye se n'urugero ndi kuvuga yo akayatwara yamara kuyatwara atereka tugende tumenye ibyayo akagenda agiye wazafatwa ugafatwa nk'uwabeshye inzego kubera ko ikimenyetso witwaje ko cyasizwe iwawe ntacyo ufite icyo ni kindi gishoboka icya gatatu nuko wayagumana noneho akaza ntanayakwake ariko mu kuyagumana kuzasobanura aho yavanye n'icyo yakoresha bikaba ikindi kibazo muri ibyo byose icyaba kikubayeho n'ubwo wenda uzi ukuntu wabyitwaramo gira icyo ubwira guteza ngewe icyo mvuga nuko amapinga arahangaha arakorwaho n'urwego rushinzwe iperereza ruyatware ngewe ni iminsi 15 bamaze kumbwira umuntu ataye amapinga ahangaha sibyo babimbwire naho kuvuga ngo ndayinjiza iwanjye twahise batagusiga inyandiko yemeza inyandiko mvugo yemeza ko hari ikintu cyo kwiwawe none se mu bitangwa nk'ibimenyetso hari amashusho yacu bo hari igihe batayemera bakaba ko twayamonse bajya bavuga ngo ni photoshop ibintu byinshi abantu bahimbye icyemezo cya leta nicyo kibanze kurenza amafoto bavuga ngo yakorewe muri California cyangwa Hollywood bo batagusigiye inyandiko mvugo yemeza ibyo bakoze ko banayatwaye babyiyemerera wabyakira ese bwo we yabakoze yakora iperereza gutatakoze statement of the fact kuri tirata iki ni habaye ibi nibi kana karabisinyiye ibyo ngibyo bigomba gukorwa nk'abantu bakora abanyikinyamwuga bagomba gukora iperereza bashingiye kuri hano byabereye ni mudugudu y'uyu byagenze gutya iyo yose agomba kubikora akabijyana kuvuga rero ngo ngiyewe aje akayatwara ntago narwanira nayo kuko iki si igikoresho iyi si recorder yanjye si igikoresho cyanjye araba yatwaye nyine ayisubiranye kuko nayabo nose ndamubuza kuyajyana kandi arayabo byabaye saa 5 hafi n'igice ubu turi saa 9:31 bivuga ko hashize amasaha anga hafi 6 saa 6 saa 7 saa 8 saa 9 amasaha 5 ayo masaha ashize bataraza nibaza nijoro hakazana ryasaka ryiriza nyuma amasaha ritemewe n'amategeko bakavuga batereka dusake kwe kugendera kuri iki cyonyine tureko nta bindi bihari byo ntacyo byaba biguhungabanyirisheho gusaka ntago namuza gusaka ariko hari icyo twita itegeko ubundi ngiyewe nk'umunyarwanda ikintu bita itegeko rigomba kubahirizwa hari igihe cya procureur general cyakumwera kagomba gusaka naza gifite arinjira sake numva ariko nanone
araza kumbwira impamvu ashaka gusa gusaka natanze nagaragaje icyabaye ahubwo yakagombye kwihutira nabwo kujya gusaka iwanjye ndahita mbona ko ari cya kimenyetso cyabo k'ibyo bashakaga batabonye ariko nanone nongere nsesengure mvuge ngo ashobora gusaka akanagamo ikindi kintu akakinagama akabati mujye nubwo twagiye tujye pereza ku ipingo twagaze musangamo imbunda hari impamvu agomba gusaka kamera icanye numva agomba gusaka kamera icanye byanze bikunze bitabaye ibyo ngibyo hakaza izindi imbaraga kujya imwemereye gusaka niko bigomba kugenda. Ese Cyuma aya mapingu yabonetse hano bayahataye bayibagiwe urakeka byagenze nka gute ugishize mu inyurabwenge baje kumfata nkuko bavuza ngo Cyuma arahari Dieudonne arahari baje kumfata bararakara kuko uzarebe iteka yimbwa igiye guhiga ikabura umuhigo irakarira uwayishoye urumva iyo yagize umujinya kwa kundi urabona nawe uzarebe no mu rugo gushaka ikintu ukakibura utakaze equilibre rero yamaze gutakaza equilibre aravuga ati yo bantumye ibi cyangwa ninje gukora iki ndakibuze bituma ta control ibingibi ashaka kubirita aryibagiwe anone ashaka no kurita kubera ibindi bintu yatekerezaga ko yabuze umuhigo ariko ashaka no gutakara kubw'Imana yonyine kwitirika ngaragaza ikimenyetso cy'umwana wanjye urengana reka ngaragaza ikimenyetso kuko ibingibi mpamya ko umukozi yaza kubimbwira nanjye ubwanjye ntaribonye ntago nari kubivuga nari kubiceceka. Uratekereza ko ryasigaye hano nta bantu wenda batabyibagiwe cyangwa bitabaye ku bushake bashobora kurita swat kubyibagirwa bashaka kurita kubera igihunga bashaka kurita avuga bati turisigemo hano nimugora tuze twitwikirije ko bazi ko akenshi na kenshi ngunda gutaha ijoro kwitwikirije turi musangane navyo birashoboka kuko aba batipe bakorana muri izi nzego bitiranye icyo bitubwenge no guhubuka nta bushishozi arafata ibintu agahubuka akumva ko ikimuri mu mutwe we ari ukugira nabi none akagirana nabi adashishoje ari umuntu bamubwiye ngo fatira kanaka narabibonye hano mu Rwanda umuntu akwete fatira kanaka tuishene ukagenda ukayikakamba ukamara y'umwaka 2-3 bakakugira umwere ugataha ibyo bintu biraba umuntu ati mfungira kanaka kubera ko uyu muntu avuga inkuru zidasanzwe zo guharabika igihugu nko babyita hari abantu bigize abavugizi b'igihugu hari abantu bumvisha ko ari bo bakunda igihugu kurusha abandi akavuga ati uyu muntu mumwumvishe mushani kiragira pingu hariya mutera ubwoba ko barongira ngo bwa mbere byabanze kujya kuri social media ntibyantera ubwoba birangije bajya kuri televiziyo y'igihugu kubesha abantu barababesha ngo barimo baramurikira kandi nta message nakire kuri telefone nta muntu wamamagaye ngitaba nta convocation nabonye rero ibyo byose bakabifanda gutyo ari terabwoba igikurikiyo na mapingu so muri make ngira ngo nuko nagusubiza ariko wenda ikiba kiriho hari inzego nemera nkuru z'igihugu ziba zigomba gukora iperereza umuntu ashaka kuri ikosa ku giti cye cyangwa se akaba yatumwe akabyica nayo nk'ubu se umwanya maze mbimenyesheje bakagombye ko batageza ahubwo burabo batekeza ko nabicecetse baraza kuza nijoro baje kuri fata bati turebe musanganye niko babitekereza. So muyani magambo kuyoza ukigiye gukora n'iki nyuma yo kumenyesha inzego z'umutekano ngiye nabimenyesha inzego z'umutekano kandi kuba inzego z'umutekano azimenyesheje ko nta kintu zirakoraho hari indi message biri gutanga kandi ikindi ngira ipingu sinshaka kuryinjiriza iwanje ahangaha niba ngombwa ndashira umuntu kuri rarira atari kuri rarira kuri kunda kuri rarira kuko ari umutungo w'igihugu uyu ni umutungo w'igihugu uyu ni umutungo w'igihugu ngomba gutanga umusanzu wanje rero kubungabunga umutungo w'igihugu rero ndakoresha ibishoboka byose riguma hampa kabaje ndanareba n'igihe bari buzi kuko nabwo ubwabyo ko batinda kuza hano nibindi bimenyetso bigenda binyereka kandi hari ubundi bwenge bigenda binyungura nkubu bakagombye ko bageze hanga niba umuntu ataka ko yibwa inkoko bakahita bamugeraho umuntu ko abuze garuka usorome bakaraba bamugezeho ariko ipinga umutungo w'igihugu wavuye agomba kuburi ukajya mu rugo rw'umuturage sibyo bakaba batarawugeraho umutungo w'igihugu bo barasobanura iki. Turagushimiye cyane bakoze. Namwe murakoze nabashimiye.